Kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amina. Kira amahoro ya Kristo muvandimwe. Turacyakomeje cya kiganiro ku bikomere bya Yezu nkuko Yezu yabinsobanuriye. Hanyuma rero uyu munsi tugiye gukomeza twumva ubundi buryo bwo guhongerera. Ubwa mbere twabonye n'ubu ngubu bwo kuzira karengane, kwakira umusaraba ukawuheka, hari n'ubundi buryo bwo guhongerera ku mubiri. Ariko burya akenshi uhongerera ku mubiri aba nahongerera ku mutima. Hari abo nigomba nkabagira ibikoresho byo kubabazwa, uwo ni Yezu bivuga. Abo baba bahongerera ku bwabo no ku bw'abadashaka no ku bw'abatinya kubabara. Koko guhongerera ku bw'umubiri birakomera kuko bituma isi iguhurwa amenyo, kuri yo biba ari ibisazi ibyo uhongerera abarimo. Bigusaba guca bugufi kugeza naho umwana yagusunika ukagwa, kuko butemerewe kugira icyo wikorera ahubwo ari ugutegereza ko ijuru rikurwanirira. Abo baba insuzugurwa mu maso y'abantu kandi akenshi barahinyurwa, kuko ubwenge bw'Imana ari amanjwe mu maso y'ibiburabwenge. Kuko icyakwitwa ibisazi ariko giturutse ku Mana, gitambutse kure ubuhanga bw'abantu, kandi cyakwitwa intege nke giturutse ku Mana, gisumbye imbaraga z'abantu. Aya magambo tuyasanga mu ibaruwa ya mbere Pawulo n'umwanditsi Abanyakorinti, umutwe wa mbere umurongo wa 25. Abahongerera muri ubwo buryo bambikwa imbaraga zidasanzwe zo kwihanganira ibigeragezo n'ibitotezo ngo babashe kugera ku rugero ruhamye. Ibyo byanteye kumubaza nti, Yezu mwiza, ariko mbere yuko tugenda ku cyo namubajije ahangaha murahumva, hari abantu bacishwa bugufi neza ugacishwa bugufi ukaba udafite n'ijambo, wajya no kuvuga bakagutwama, cyangwa mbese ibi bisobanuro, ibyo nasobanura kuri aya magambo birahura n'ibyo nasobanuye ku wa gatandatu wabyumvise, cyangwa se ubwo duherukana nyine, ubwo ngubwo nagiye mbisobanura cyane. Ibi ngibi rero ni bya bindi Nyagasani aba yakugize fondasiyo. Kandi ubushize ubwo twaganiriye twatandukanye twemeranyijwe yuko tugomba kwemera Nyagasani akatugira fondasiyo, hanyuma akubakaho icyo ashaka kubaka. Tumwemerere, tumukundire, adukoreshe, akize isi. Tumufashe gukiza isi, tumufashe gukiza isi. Turayaririmba ayo magambo, ariko yavuga ati bana banjye nimumfashe gukiza isi, twese tukavuza induru. Nyagasani Yezu rero aradusaba guca bugufi tukakira kumufasha gukiza isi. Nuko rero akavuga ati ikitwa ibisazi ariko giturutse ku Mana, gitambutse kure ubuhanga bw'abantu, kandi cyitwa intege nke giturutse ku Mana, gisumbye imbaraga z'abantu. Haleluya. Nuko rero abahongerera muri ubwo buryo bambikwa imbaraga zidasanzwe, burya gucishwa bugufi nka kuriya Yezu yacishijwe bugufi, bakagupfura ubwanwa, bakakwambika ubusa, bakajya bakukubita, n'unavuga uti reka byibuze nanjye ngerageze kwitabara. Ni ikintu gikomeye cyane, ni ingabire kandi abantu bose bapfa muri ubwo buryo. Ntabwo ari ngombwa ngo tuvuge ngo nuko ngo bazabona ngo ijuru bararibona, urwo ni urupfu rujyana mu ijuru. Haleluya. Bavandimwe, njyewe Nyagasani Yezu hari amagambo menshi yambwiye kandi meza. Arambwira ati mu Rwanda hari abatagatifu benshi, nawe kiliziya itazabamenya, wenda kera wenda kiliziya y'i Roma izaza kwiga ku butagatifu bw'abanyarwanda kera, kuko burya biratinda, ntabwo ari ibintu bikorwa ako kanya, ariko biba kera biba vuba. Hari abatagatifu dufite,
kuko ari abantu bagiye bicwa ugasanga nk'umugabo yishwe n'umwana mutoya ntagire n'izo mbaraga zo kuba yamurwanya aha rero nyagasani Yezu niko byamugendekeye ngo yari ameze ngo nk'umwana w'intama bajyanye mu ibagiro nta kwinyagambura yari afite nta gutera amahane reka data barakururaga akagenda kubera ko yari afite imana muri we nyamara iyo mana yaguhaye iyo ngabire yo gutuza kugera kuri urwo rwego burya ntago ari imana y'injiji ariko bavandi ubu tuvuge ko imana itabibonye yarabibonye kabone nawe ngewe uyu munsi nabipinga cyangwa se nabigaya cyangwa se navuga ngo runaka ngo burya ngo ari igicucu ngo kwikiyemeye ko bigenda kuri ariko reka nkubwire iby'imana bitandukanye n'iby'abantu haleluya kandi nongere mbwira abantu kubyemera kwawe bisa ari cyo bizakungura ariko kubihakana kwawe ntacyo bizabihinduraho hari abatagatifu benshi mu ijuru njyewe nyagasani Yezu yarambwiye ngo mu ijuru hari abatagatifu benshi b'abanyarwanda benshi cyane ndetse aranambwira ati u Rwanda ni igihugu ku isi cyatanze abatagatifu benshi mu gihe gitoya mbese baziye rimwe niko navuga uko ayo ni amagambo njyewe Yezu yanyibwiriye ntabwo ari ayo nasomye ahantu nta nubwo gusa ayambwira iteka ambwira ati muhumurize imitima yanyu kuko hari abatagatifu hari fondasiyo haleluya ubwo rero iyo fondasiyo irahari nuko nyagasani Yezu nanjye ibyo byanteye kumubaza nti Yezu mwiza none se ko hano iwacu nta bantu bafite ibikomere byawe ubwo no kuvuga ko nta abanyarwanda bahongerera mubona bashije kumenya bagukorera nta numwe nzi ujye ugira ibikomere byawe nk'uko wabihaye Padiri Pio n'abandi batagatifu kirizi yitwigisha none se ubwo tuzagera ku rugero ruhamye rw'ubutwaru dusaba huko njyewe impamvu namubajije icyo kibazo nuko nzi ko hari abantu bagira ibikomere bya Yezu ugasanga mu gihe cyane cyane cy'igisibo bya bikomere bikongera bikagashuka mbese uwo muntu rwose agakomereka akababara cyane Yezu yarashubije ati ndagusobanurira kandi mwiyigishirize barahari bahongerera mu bundi buryo nahoze nkubwira bwo gucishwa bugufi ese mwana wanjye ugire ngo gucishwa bugufi biroroshye ikindi kandi isi yanyu y'umwijima ibyo ntibibona ahubwo ugasanga uwo bihawe abigicibwa mu bantu bakamuha kato kubitanga ntibinaniye ababyakira sinababura ariko se ko mbona ko atari byo byahindura benshi ikindi kandi hari ababifite bake nzabakwereka abafite ibikomere bitanu bya Yezu nibo yambwiraga iwanyu wo rero abahongerera barahari muri bwa buryo bwo guca bugufi kuko abami baciye bugufi baza kundamya guca bugufi birasabwa abanyarwanda kurusha abandi bantu bose niyo mpamvu benshi muri bo mbacisha bugufi ngo bahongerere ibyaha byabo n'iby'isi yose tega amatwi ngwingero maze umbwire ko ntabahari ubwo nyagasani Yezu yararimo kunganiriza njyewe nari mfite ikibazo cy'uko nta bantu ndabona bafite bya bikomere bya Yezu bivirirana noneho arambwira ati barahari ati ngiye kugusobanurira bivuga ngo ntabwo bafite biriya bivirirana biriya bikomere byo mu biganza nk'uko Padiri Pio yarabifite ariko hari bikomere nyagasani Yezu yambwiye abantu baba bafite ariko mu buryo bwo kumufasha gukiza isi arambwira ati umuntu umwe yaratunze byinshi arya uko ashaka agenda washaka akihereza byose ntacyo yikanga bukeye bamwe mu nshuti ze bamugirira ishyari baramugambanira baramufunga maze ibye bihuhwa n'umuyaga aho yari muri gereza atabaza ijuru aratabarwa ariko ubu ntacyo afite aheraho abara kuko byose byangijwe igihe yari muri gereza ese uwo muntu urumva adahongerera undi muntu yarafashwe arafungwa ubu amaze imyaka irenga icumi ntawe umwibuka ntawe umushinja ntawe umuzi kandi nta dosiye afite ese uwo muntu ntahongerera
aya magambo Yezu ayambwira icyo gihe niko byari bimeze ariko ubu ngubu ntekereza ko ntabwo nagiye mu butabera kujya kubaza ariko kubera ko perezida yagiye atanga imbabazi kenshi abadafite amadosiye abadafite ababashinja na gacaca yagiye ibohora abantu benshi ntekereza ko abenshi wenda bagiye bava muri ubwo buzima bumeze gutyo ariko byabayeho hari nabo rwose bajyaga muri izo manza bagasanga amaze imyaka wenda 10 cyangwa se 8 muri gereza ariko muri gacaca bagasanga uwo muntu koko nta cyaha yakoze bakamugira umwere umwere ariko yaramaze iyo myaka munzu mu buroko ese uwo muntu wibwira ko abatarahongereye ku buryo bwe Undi nawe yaragambaniwe arafungwa akatirwa imyaka 30 ubu nta umwitayeho kuko yariganyijwe hari abantu babeshyera abandi bakabahesha bihano bibi biremereye kandi mu byukuri bababeshyera ese ubwo wibwira ko ako karengane uwo mubabaro w'uwo muntu kuko atari uguhongerera mu byukuri abahongerera kubwe no kubwabe muri make abahongerera Undi nawe uwo bashakanye yamubwiye ko amwibagirwa kuko yaramaze kubona ageza aho rukomeye ubwo yishakira undi tuvuge umugore cyangwa se umugabo ageze gutya abonye urugamba rurakomeye abonye mbese ikigeragezo cyashyushye mbese kijya gishyuha rwose kigatogota cyaba gitogosa akakubwira ati waruzi n'ikindi atunyibagirwe Aya magambo arakomeye umugabo witwaye mu byamubayeho roti byamubayeho yewe mbese abagore biraborohera cyane na Tobi nawe byamubayeho umugore akamubwira ati ariko watutse iyo mana ukipfira ubundi si iyo mana mukaroti we byararangiye twarabimenye mbese muri make usanga abo twashakanye abenshi wenda saba abagore gusa wenda nabagabo bafite ikintu bagenda babivamo ariko abenshi usanga umuntu ageze mu kaga gakomeye umuntu akakwanga ni bake cyane bagira izo mbaraga zo gukomera kuwo bashakanye mu gihe cy'ikigeragezo ariko akuvuyeho burya uburi gufasha Yezu guhongerera kandi barakubeshyera wenda n'icyo bavuga wakoze barakubeshyera reka duhere wenda reka dufate urugero kubagabo mugabo baraje madamu barakubwiye bati umugabo wawe bamufashe bamufatiye ahana hana yafashe umwana ku ngufu cyangwa se reka tufuge wagiye ku kazi umusiga mu rugo noneho umukozi akakubwira ati umugabo wawe yamfashe ku ngufu kandi wenda umukozi aracyari mutoyi aho wagira imbaraga zo kuvuga ko bamubeshyera kandi wenda tuvuga uwo mukozi afite abantu bamwoheje kugira ngo bagucishe mbese bagusubize haza amashyari nyine ubwo bakaba baragiye barakoze montage icyo kinyoma kikaba kijya umukozi nawe akiririsha rwose ibintu bigakomera biragoye kuba uri umugore kuvuga ngo umugabo wanjye baramubeshyera abagore benshi wenda si bose ntabwo mvuga ngo abagore bose abagore benshi navuga ngo 90% nabavuga ngo ingubwo ngo yabikoze ngo wamuhakane rute ngo abagabo bubu ehe nyamara bakaba wenda bari kumubeshyera aha niho rero nyagasani Yezu yambwiye ati undi nawe uwo bashakanye amubwiye ko amwibagirwa kuko yaramaze kubona ageze aho rukomeye ubwo yishakira undi avuga ati reka ndabona ibyawe bitagishoboka reka njye kwishakira undi n'amagambo barahari rwose singiye kuguma kwanama inyuma y'uyu muntu bavugabo bariho rwose bacibwe intege n'ibyo bumvise ko cyangwa babonye undi nawe yarakubiswe azira ubusa ubu yabaye akamuga akagendera mu kagare abo bantu babaho bafite ubumuga bunyuranye bwagiye buterwa n'ibisare basigiwe n'impanuka se n'ibibazo ibinibi mbese cyane cyane ibibazo by'inzangano impanuka wenda y'imodoka cyangwa igare cyangwa moto iyo nago twayishyira muri ubu bumuga nubwo nayo ari uguhongerera ariko ubumuga yaho nyagasana tubwira cyane ni kuri wa wundi ufite ubwo bumuga ariko mu byukuri byaratewe n'inzangano byaratewe n'ibibi byaratewe se na genocide mbese icyo kintu ni igikomere mu byukuri ni igikomere kandi uwo muntu aba ari guhongerera ni ukuvuga ngo mu mwanya we hari abantu benshi baba bari gukira uko Imana imubona agendera mu igare hari abantu Imana iha umugisha
nukuvuga ngo abari mu mabuye uwo muntu abari mu mabuye ya fondasiyo y'ubumwe n'ubwiyunge uwo muntu abari mu mabuye ya fondasiyo y'amahoro y'umutekano mbese byinshi mu gihugu biba bifite fondasiyo undi nawe yabuze akazi kandi agomba gutunga be arya agombye gutabaza ibi rero nabyo ni uburyo bwo guhongerera nyagasani Yezu yari kumbwira abantu bamufasha gukiza isi aba rero uko bataka gutya nyagasani arabibona kandi akabafasha ijuru undi nawe yabuze akazi kandi agomba gutunga be arya agombye gutabaza ijuru kugira ngo abone icyo abana ni ikibazo kimukomereye bavandimwe birashoboka ko abantu benshi wenda baba badafite abana muri twebwe ariko ku muntu ufite umwana mu bintu rero burya byamagurukije njya gufasha n'icyo kintu kirimo iyo ndebye abana banjye n'ukuntu nifuza ko barya bagahaga ngiye ku giti cyanjye ntekereza uriya mubyeyi udafite icyaha abana be umwana akamuririra mu maso adafite icyamuha uwo mubyeyi utekereza umubabara afite muvandi ujya wicara byibuza ku gafilimu kakagaruka gashyira kuri wowe uriya mubyeyi udafite icyari bugaburira abana hari ahantu negeze kujya nabyo ibyo bintu byose rero uko bigenda biza mu mutwe wanjye niko bigenda birushaho kunsunika gufasha abakene ndagenda sanga abana barashonje kandi bari kurira umutoya muri bo afata isafuriya bari baratetsemo umuceri nabonaga nyine ari nk'umuceri none akajya ayihonda n'ikiyiko nawe tekereza gukomba isafuriya navuga ngo yogeje mbese isafuriya irangiye koko havuga nese uyu mwana kandi ubwo ari kurira nyina aratwite nta kuntu ameze nta kintu afite Yezu wambyaye we abana kose nk'ibi ngibi biba ari bike muvandimwe uko wifuza ko umwana wawe yarya agahaga uko wifuza ko umwana wawe yamererwa neza akajya mu ishuri akiga neza akambara imyambaro imukwiriye imubereye rwose bikagenda neza burya nta mubyeyi utabyifuriza umwana ariko hari umuntu ugomba kurya ariko yatabaje ijuru kugira ari abantu tujya tuganira babakozi b'Imana ndetse banakomeye bafite ingabire z'Imana pe akagusengera ibyawe bigakemuka ariko agasigara asengera isabune kugira ngo azabone isabune yo gukaraba akagomba gusenga kugira ngo azabone umunyu wo gushyira mu biryo akagomba kujya mu butayu abo ngabo ndabazi rwose kugira ngo azabone itike imuvanya ahantu agiye ahandi ibyo bikagomba kumujyana mu butayu akagenda n'amaguru akazenguruka umujyi ashakisha byibuze ngewe hari abantu b'Imana mbona nkavuga ni Imana ukwiriye gutabara abakozi bawe Imana ikwiriye kugira ikikora ku bakozi bayo neza neza ugasanga umuntu yabaye gutyo yirwa azenguruka n'amaguru avuga ati nabuze n'uwami 2000 hari umuvandimwe twigeze kuganira arambwira ati ariko atubumaze iminsi 3 y'amasengesho ati ndi gusaba Imana amafaranga 10,000 nimutekereze kuko bavandimwe 10,000 wenda kuri twebwe niyo ugiye kwisukisha ndavuga ku bagore b'abasirimu ehe wenda aho ngaho ubwo ntajyayo cyangwa se nkajyayo ibyo ntabwo ndivuze gusobanura ibyanjye ariko ndabizi ko bagusuka inweri nziza bakaguca 40,000 hari amavuta twisiga kuri 60,000 ndetse arimo hari n'igihe bakubwira bati kugira ngo urusheho gusa neza cyane rwose ugomba kugura game yose ya simbizi ya kiprisi cyangwa se ikindi kintu amavuta mbese game ni ukuvuga byose biriya mu isabune gliserine amavuta byose game bati nanga ni 300,000 ukayatanga rwose ariko ugasanga umuntu yagiye mu butayu cyangwa yafashe amasengesho yo kwiza iminsi 3 asaba amafaranga 10,000 kandi ni ukuri Imana iri kumwumva atari kuvuga ngo ntago Imana imwumva atari kuvuga ngo arasengera mu byaha ariko ya mafaranga 10,000 ntayabone ahubwo Imana ikayihera wowe ukagenda ukayigura ayo mavuta ugasikiraho nanduka yewe ugashyiraho nanduka ambara imyambaro ihenze nuko ukavuga uti nuko ntabwo ari bibi simvuze ngo umva ngo aya mavuta nimukayagure oya nimuyagure rwose muyisige buri wese aryohe mu ruhande rwe ariko mvicyo nisa ariko
uje wibuka yuko hari fondasiyo nabayirimo batuma wowe uhagaze kuri urwo rwego kuko buriya inzu ya etage ntabwo etage ya nyuma cyangwa akagasongera ko kumunara kajya hari yango akavuge ngo ninjuri reka reka fondasiyo itariho etage ya kabiri niyabaho ya gatatu niyabaho mbese redo shose niyabaho fondasiyo muvandimwe niba uri na etage yubatse ya nyuma sinzi ngo yakangahe niba uri n'uwo munara wubatse hejuru y'iyo etage ntuzatekereze ko kubudakandagira ku butaka mbese biguhaye icyubahiro kidasanzwe bikugize ikirenga mu bandi reka nawe iyo utagira iriya fondasiyo ntabwo ubuhagaze Hallelujah. Nizere ko turi kubyumva ko duhagaze kubera fondasiyo. Bityo rero ntukibagirwe yuko fondasiyo ikomeye, Hallelujah, ari Yezu wigaragaza mu mukene. N'uryukanwa ujye utekereza ko hari umuntu utabonye icyo kurya. Niwambara neza ujye utekereza ko hari umuntu wambaye ubusa. Hallelujah. Ntabwo ndi kuvuga ngo none ngo iyo myambaro muyireke yiyambarire rwose niba nawe abantu uri nta mukene uhari cyangwa se niba banahari ubafashe hanyuma nawe wikomereze mu byubahiro byawe ntabwo Imana izabikwambura pe ariko ujye wibuka ko hari umukene kandi twibukiranye ubwo nzajya mpavuga buri gihe tubyakire gutyo Yezu naguhamagara ati muze ntore za data tujye kubana kuko mwanyubake nagaza avuga ngo nari nambaye ubusa ngo nukukuramo imyambaro yawe urayima ya nari nambaye ubusa uranyambika haleluya nari nabuze icyo kurya urangaburira ntabwo avuga ngo nari nabuze icyo kurya ngo nuko ngo uriyiriza urama oya ntabwo ari cyo bivuga ndagira ngo norohereze abakire rwose abafite uko mubayeho murye munywe mwambare rwose imana irabyemera cyane salomoni ngo yari umukire cyane mbese imana irabizi ariko ntawamurushije ubutungane kubera iki ntabwo imana iri kugusaba ngo kuramo ngo iyo kositimu y'ibihumbi 500 oya yambare rwose nushaka wambaye kuri iyo kositimu ushyireho na karavate y'ibihumbi 100 ushyireho n'inkweto y'ibihumbi 400 ushyireho rwose sinzi n'ikindi n'isaha ya miliyoni utware na telefone ya miliyoni 2 utware imodoka ya miliyoni 200 cyangwa 100 simbizi uko ushaka ariko ujye wibuka yuko nubwo uri uwo munara uri hejuru nubwo uri etaje ya kane cyangwa ya gatanu ujye wibuka ko uhagaze kuri fondasiyo iyo fondasiyo rero ujye wibuka yuko iyo fondasiyo ya mbere ikomeye ari kirisitu haleluya wigize umuntu akajya hagati yawe n'imana kugira ngo akuvuganire iyo niyo fondasiyo ya fondasiyo rero uyu munsi ikaba iryamyemo uwo mukene wa muntu udafite uko abayeho izo nzirakarengane ziri kugenda ziba sacrifice kugira ngo ubashe gutambuka usa neza haleluya ehe niwirengagize umukene uraba ubaye nka wa wundi ngo utazi ikimuhatse ubwo ndavuga ngewe umukristo ntabwo ndi kuvuga wisi ubwo afite ikindi areba nabi ariko utazi ikimuhatse ari umukristo areba umukene nabi amureba igitsure njyewe ni umukene nivugiye none rero bagenzi tugana mu ijuru nongere masobanuro ntabwo kiriziya ibuze abantu gukira ntabwo Yezu abuze abantu gukira Yezu narabivuze ndasubiramo yari afite inshuti za Nikodemo Lazaro yari umukire cyane Yosefu w'Arimatea yari umukire rwose ariko ntabwo Yezu yigeze abwira ngo nimujugunye ubukire bwanyu yewe we umugabo witwa Zakewusi yaravuze ati ngiye gusubiza yewe we abo nari narambaye ngiye kubasubiza ibyabo ariko ntabwo biri tubwira ngo nuko Zakewusi arakena ntabwo ari cyo bivuga ndetse bibiliya ntabwo tubwira ko Zakewusi bigeze bamwirukana mu kazi ngo ni ukubera ko yayobotse Yezu ya yari umusoresha yikomereje akazi ke ariko akuramo amanyanga numva ngo niba Zakewusi yarahembwaga miliyoni ni urugero mfatiye mu manyarwanda wenda reka tuvuge Zakewusi yahembwaga wenda miliyoni reka tubishyire mu madorari kugira ngo tubyumve buri wese aho ari ku isi abyumve Zakewusi yahembwaga 5000 by'amadorari Zakewusi akagenda akajya kwiba akagira gute buri kwezi akinjiza 15,000 cyangwa 20,000 by'amadorari nyamara yahuguje abantu amaze kumenya ko ariko bimeze aravuga ati ibi byose sinzongera kubikora kandi ngiye kubisubiza bene byo hanyuma Zakewusi yikomereza akazi ke akajya ahembwa 5,000 by'amadorari ese ubwo yo ni make
ntabwo Zakewusi yigeze akena n'icyo nashakaga kubabwira. Bityo rero tumenye yuko bavandimwe bagenzi tugana mu ijuru hari fondasiyo turiho, hari abo Imana yemera kugira sacrifice, hari abo Imana yemera kugira abunga kugira ngo tuzamuke. Hallelujah. Nicyo nashakaga kuvuga kandi urabyumvise. Uyu rero ni wawundi ugomba kurya ruko yatakiye ijuru. Nyamara rero reka mbabwire, nawe yaba yatakiye ijuru burya igisubizo ntabwo kiri buze kumanuka nibabiri manutse mu giti. Oya, kiraca kuri wowe, kiraca kuri jyewe. Imana izaha umutima w'impuhwe, kiraca kuri wowe. Imana izaha umutima w'impuhwe, uzaha umutima w'impuhwe nuko ukagirira neza wa mukene. Kiraca kuri wowe gute? Ushobora kuba ufite uwo mutima ariko udafite uwo umuntu ufasha, kuko wenda aho uri muri icyo gihugu cy'amahanga nta mukene uri kubona. Nanjye nkaba mfite uwo mutima ariko ntacyo mfite mufashije kuko nta bushobozi mfite, ariko umutima ni wo wa mbere. None wa mutima ukaba waraduhuje, ni wo Yezu nyine. Hahirwa abagira impuhwe kuko bazazigirirwa. Kandi ijambo ry'Imana rikanatubwira ngo nushobora kuvuga ngo Kristo ni Imana utabibwirijwe na Roho Mutagatifu. Bityo rero nushobora kugira impuhwe udafite Imana. Haleluya. Noneho rero wa mutima w'impuhwe wowe wicaranyaho, nanjye nkaba nicaranye umutima w'impuhwe ariko ibikorwa biratugoye. Noneho ukavuga uti waruzi n'ikindi, Mama Louise, ngiye mfite umutima w'impuhwe ariko hano nta mukene ndi kubona. Wowe ufite umutima w'impuhwe ariko abakene baragukikije ntacyo ufite cyo kuba. Akira umpera abakene. Mutima w'impuhwe. Nanjye rero wa mutima w'impuhwe ukansunika kuba haba abakene uko mwabiteganyije. Haleluya. Aho rero niba nabwira abavandimwe n'umushaka kujya muri groupe azajya abona update zaba za Trove Open Joy, abo bakene se twahuye nabo, abantu bese muri make izi update muba muzikeneye kumenyaho erega ibikorwa muri gukora bigeze. Naho waba utabikora muvandimwe, ariko kumenya ibibera muri mu nzira igana mu ijuru ntabwo ari bibi. Nayo mpamvu nanjye Yezu atambwiye ngo mbigire ibanga. Hari ibyo nkora bikabibanga nyine ngafasha, ntabwo wenda nakubwira ngo nafasha abakene 50. Buya hari burya batanu nanjye kera ku Rwanda nkavuga naba nanjye n'umwihariko wanjye ningera mu ijuru, nanjye nzavuga nti ntabwo bose nabavuze nyagasani nabo bazivugire. Ariko rero muvandimwe ugana mu ijuru, naho twabavuga bose naho twajya gute, icyo nemera cyo nuko ijambo ry'Imana rinyemerera kubivuga. Aho Yezu yavuze ngo abantu rero barebere ko byo mukora basingize Data uri mu ijuru. Haleluya. Mubaboneshereza neza, kuboneshereza nte niba ibyo nkora byose mbigira ibanga. Uya, itara rigomba kujya hagaragara rikaboneshereza abantu. Haleluya. None rero narakuboneshereje mubwira yuko ari umukene. None muvandimwe ugana mu ijuru, uyu munsi urabyumvise, umuntu yabuze akazi, gutunga be bimubereye ikibazo, agomba kurya ruko atabaje ijuru. Barimo abakozi b'Imana birwa batabaza, nge ndabizi, ntagira icyo mbona, nkaba nawe namutekereza, nta kibona nyine nkamubwira reka dukomeze turebe mu ijuru. Ngewe niwe amaso yanjye nyerekeje, ntabwo ngifite amaso areba ku bantu. Ibyo narabivuze mu minsi ishize, kuko iyo urebye ku bantu uburi cyukura, ariko iyo urebye ku Mana ubona byose. Ngewe narabyize, nubwo nyagasana twigisha nyine amasomo ntago tuyafata cyane. Uyu mubiri twambaye wambaye intege nkeya, ubwawe uradukwega nyagasana katwigisha tukumva, ariko ubona ubwo nifugisha ryo ari igihe nshobora gukubitwa n'ikigeragezo ugasanga ndikuvuza induru, kandi ari igihe watangaga ubuhamya mu minsi ishize. Bavandimwe rero nawe mbavuga ni mureke dusabirane, dukomere tube fondasiyo zitajegera. N'ukuri abatwubatseho babe bubatse ku rutare, kuko ari ku rutare dusingiza ariwe Kristo tumwubatseho twese. Undi nawe yabuze akazi atari uko abuze imbaraga n'ubwenge, ahubwo azira uko yavutse cyangwa ukwasa. Icyo bintu bibaho. Nagiye mu mahanga bambwira ukuntu bajya babahamagara muri interview, tuvuge wajyanye dosiye yawe ahantu batanga akazi, bagahamagara batuzaze gukora interview, wahagera abantu abaho nyine bagukubita amaso ngo ngo ni wowe se witwaye amazina ngo musore ngo ntabwo twari tuzi ko ari wowe ngo ugenda ngo aka kazi ntiwakabona. Bibaho rwose. Mbese ukuntu umuntu asa byo ntabwo mbijya imuzi. Hari amoko, hari uturere,
hari amadini nayo arimo guca ibintu ehe hari ahantu nigeze kujya aravuga ngo ntushobora kwinjira hano utambaye agatambaro mu mutwe rwose mana yanjye agatambaro mu mutwe kagomba kukashyiramo gakenyera n'igitenge naho wabambaye ngo abantu b'Imana ngo bagomba gusa gutyo ibyo rero ni ibintu bijya bibaho bigatuma abantu barengana umuntu akaguruka tuvuge wagiye mu masengesho wenda yabarokore niwe nkunda kubibona mwuka w'Imana akaguhagurutsa wambaye iyo myambaro byambayeho Yezu uri mwiza nibutse cyane ukuntu nigeze kujya ahantu umuvandimwe umwe yangiriye neza cyane buryo uyu murimo w'Imana ugira ibishyigikizo umuvandimwe yangiriye neza cyane naye naragiye mu masengesho umwana wanjye arwara indwara iratuyobera ariko kandi njye naragiye gusenga nasize arwaye ariko Yezu arambwira ngo ningende kuko kuhaba kwanjye siko kuri bumukizi ndahaguruka ndagenda ngiye mu masengesho uwo mubyeyi twari duturanye arahaca gusa avuga ati reka njye gusuhuza uyu mama wo muri uru rugo burya kujya neza ntago ari bibi ariko kora ko yaranziho ineza aravuze ati reka njye gusuhuza uriya mama ahageze ubwo ni Yezu wari umwohereje kuko yajemo marayika w'Imana ahageze asanga njye simpari ariko asanga umwana ari guca umwana yararwaye kugeza aho atangira kunegekara byo gupfa uwo mama amubonye ati yewe ati indwara ni iyi ni yatireka nze yewe ahita amushakira abaganga arabyihutana abana nayo namusigiye ibyo ari byabayobeye ariko kandi Yezu Kristo ambwira ati ntureba ahangaha wowe komeza undebe gusa byose narabiteguye nuko ubwo umwana uwo mubyeyi aramufasha nagarutse umwana yakize kubera yuko nyagasani Yezu najya aho narindi mu masengesho Yezu yakomezaga kumbwira amakuru y'umwana ku buryo hari ahantu byageze Yezu arambwira ati komeza isengesho kuko birakomeye sinari nzi ngo bikomeye gute ariko mbese narasenze isengesho ryarangiye n'umwana yakize ntabwo nari kumwe nawe uwo mubyeyi rero ubwo bibaye ngombwa nyine ko mbivuga kugira ngo nsobanure neza uwo mubyeyi rero aza kugaruka nyuma y'icyo gihe asanga noneho ndahari arambwira ati ariko mama we atuzaze tujyane mu isengesho rwose atutugira isengesho ryiza tudushime n'Imana ko yadukirije umwana ati umwana yarapfuye pe nuko ubwo rero ndamwemerera ikindi gihe rero ndamuherekeje nk'uko twabyemeranyijwe akaba ari umurokore wo muri ADPR turagiye tugiye gusenga tugezeyo dusanga isengesho ryari ririho icyo gihe ryari iryo kubatizwa mu mwuka ndabyibuka kubatizwa mu mwuka wera hakaba hari umupasiteri cyangwa umukozi w'Imana ufite iyo mpano yo kubatiza abantu mu mwuka wera tuhageze rero muri icyo gikorwa aravuga ati mbere yuko dusengera abari turabanza tumenye ababatijwe mu mwuka wera bahaguruke ubwo rero nanjye mpaguruka mu babatijwe mu mwuka wera kuko na ehe narabatijwe cyane ariko nayo inambaye uwo nanjye mu kujyayo narabikoze rwose kandi ndabikoze mbizi kandi mbishaka ndagenda nshyiraho amaherena yanjye rwose ndageje niyambarira n'ishapure yanjye mu ijosi ndagiye batababatijwe mu mwuka nanjye ndahagurutse pasiteri aranyitegereza yatekereje ati uyu muntu yapfangiwe aranyihorera ubwo ati noneho rero abantu babatijwe mu mwuka ubu tugiye gusengera abangaba bagiye kubatizwa tubabatirishe ni ukuvuga ngo ababatijwe nibo babatirisha ubwo ni nka ba marene wabakeneye kubatizwa mu mwuka wera muri Roho Mutagatifu kurera icyo gihe njyayo nasanze ari ryo sengesho niyo gahunda bari barimo ngo bari bayimazemo icyumweru ubwo bari bari no gusoza ubwo turatangiye turasenze duhimbaje Imana bigenze neza njyewe ntabwo bisaba rwose igihe kirekire kugira ngo Roho w'Imana amanuke yaramanutse abari ho pese ndatangiye ndasenze birihuse ubwo nabandi barasengaga se ndasengaga njye ariko ndavuga ibyanjye kora ko hari ubuhamya ndi gutanga
Pastor akandeba bika ariko abantu barabatijwe uwo munsi abari bicaye kuri ako gasambi bose barabatijwe rwose barabatizwe urusengero rwuzura imbaraga z'Imana mbese ibintu bigenda neza turabatiza turabatirisha turabya haleluya turabyara haleluya umwuka wera yuzura aho hantu haleluya birakunda rwose biragiye rero Pastor ati rero ati hari abantu ati umuntu wumva yabakeneye isengesho ry'umwihariko aze hano imbere abaje bikeneye ubwo bajyayo nge sinajyayo ati nawe wa mama wati wowe ati ngwino tagendo ngeze imbere ati rwose ati ntacyo wihana ni nana kimwe numvaga ko ntacyo nishije ariko pastor yandeba ni yashapure nayo mahera nakavuga ati uyu muntu maze atarabatijwe mu mwuka nuko birangiye rera arambwira ati uzusange hariya mu bwiherero nyine aho bakira nyine abantu mu buryo bw'ibanga arambwira n'ubwo nayagiye mu buryo bw'ibanga arambwira ati ndashaka kumenya ukuntu wabatijwe mu mwuka wera nuko ndamusobanurira ntagije kumusobanurira arabyemera ariko abyemera atabyemeye n'ubwo twari twasenze Roho mutagatifu wari uhari yashoboraga gucecekesha umuntu wari we wese wishushanya none ariko pastor nubwo isengesho rirangiye ruva nabwo ari yemezwa neza ko uwo muntu wambaye ishapure kandi akavita ayo maherena afite roho mutagatifu yari atarabyemera ubwo navugaga iki kuko umuntu asa uko wagiye usa bikaba byatuma abantu bakwita icyo utari cyo bakaba bana kwimica ukwiriye kubona ngo nuko usa gutya cyarangiye rero mu pastor abaye inshuti yajyagaza no konsura mu rugo akambwira ati haya nzajya nzusengera ati ko nabonye ufite imbaraga z'Imana zitavangiye ariko yabimenye gihe ki yabimenye nyuma bitinze babanje kureba ku isura igorego cyakora ya Yezu shimwa kuko uko umuntu asa ntabwo ariko wowe ureba ibi ngibi dushyira ku mibiri ibi nibyo bavuga inyongera ariko ubwiza bw'Imana buri imbere nta nubwo nshobora gutora amatwi y'umuntu w'Imana oya ntabwo nayashobora nayashobora se gute ndamufata ngo mushyikire ariko umuntu uri muri wowe uramuze muvandi nta nubwo wamufata ngo mushyikire ubwo rero iyo ntabaye amatwi y'isi aya ngayo umubiri ndavuga naya ngayo rwose hari amahere najyanye nayo nkayatobora ariko nzi neza ko ntashobora kutobora umuntu urimo imbere erega umuntu urimo imbere arahambaye ntafatika haleluya ntafatika ni umwuka ukurimo uwo mwuka ukurimo rero urimo wowe nyine wundi niyo mpamvu rero ibi ngibi dukora ku mubiri njyewe umumararungu mari Louise ndivuga ntabwo mvugira abandi ntabwo mbicira umuntu w'urubanza bo birumvikana hari ibintu biba bikabije muri iyi minsi hari ibintu njya mbona kiri nkabona birakabije abona abana b'abakobwa muri televiziyo nyine izo ndirimbo zaje bari kuririmba bambaye ubusa ariko nageze ndavuga nawe ku bundi ubusa iyo butabaho abo bakobwa bari kujya babyina bambaye iki kamema hari ibintu ubona bikabije ariko hari n'ibindi twita ngo birakabije bitewe n'uko twabonye ko uwo muntu twatekerezaga ko atafata ibyo bintu bari tuvuge wari uzi ko ari umukozi w'Imana njya postinga amafoto yanjye ku mumaro wize ngo uri umusirimu avuga ni Yezu nanese ni njye haleluya ni Yezu ariko umwami w'amahoro yangurira njyewe nkanga kubyambara ntabyambara maze nkajya mvugana nyagasani ni reka mbyambare nongere mbyambare maze ngo usingize mbyambaye kuko aba yabimpa yarabizi ko mbifite haleluya haleluya nukuri ari ubuhamya mfite igihe kimwe nigeze gutakaza umwenda nakundaga umwenda ndawubura noneho nkajya nicara ahantu nkajya mbwira Yezu nawe ko nyagasani Yezu ni nabuze wa mwenda Yezu ni mwiza kandi nyamara njyewe mbivuga mba mbizi nasenga nkumva ndi gusengera umwenda rwose nkavuga nawe ko nyagasani Yezu numbabariye niba ni no kukuvangira nawe ko rwose wa mwenda narawubuze hari igitangaza cyabaye nuko wa mwenda nagiye kureba muri garderobe hafi rwose uwo mwenda ndawubona abasese uyu mwenda ikigaragara cyo niwo rwose ntabwo ari kuvuga ngo ni umundi ba mapirasi nta n'umwana wari winjiye mu cyumba cyanjye ngo yawuzanye ariko mwari muzi Yezu haleluya ikeretse utamukiranukira ikeretse utari kumwe nawe burya nyagasani Yezu ashobora kubyihorera ariko uri kumwe nawe ego Yezu araguha akaguhaza aragukunda akagukundwa akaza n'ukuri arabikora ndibuka kera ndi umwana muto nari mfite ikanzu nakundaga ikanzu rero ndayibura
arayibuze none nkajya mbwira Yezu Kristo ni nyagasa nta nubwo niko kubwira ngo yime nse ko yatakaye ndabiza wo yatakaye nyine mu bihe byari bidukomereye mbese muri make narayikundaga buryo hari ibintu bitugumamo nkiyo kanzu narayitekerezaga nkavuga ni nyagasani nse inkurenganya ngo nkubwire ngo uzayimpe niriya yarajye ariko narayikundaga ikintu cyashe kunangaza rero naragiye mu isoko Yezu ariko mwaretse Yezu mureke imana yitwa imana mureke imana yitwa imana nagiye mu isoko mbona wa mwenda neza neza ndawugura none uyu munsi ndawufite kuko mfite Yezu we haleluya nawe reba nkavuga ndaye ku Yezu ngiki ngaho ngwino nge nawe twiganire nge njya mubwira ni ngwino nge nawe twiganire ni ko tubiganira nawe ndi waruhari mwami wanje ubu natinyuka ngahagarara nkagushinja ngo ngushinje iki ungurira n'umwambaro hari nubwo nyagasani Yezu ajya mbwira ariko muceceke mbabwire bavandimwe ati mwana wanje ngwino nge kukugurira umwenda nziko ndayifite imyenda ariko Yezu Kristo akambwira ati ngwino nge kukugurira nkagenda ndikuye nawe akambwira ati maze ati ushakira hanga Yezu ni mwiza nzi ko namuvuga najya aho ngaho gashakisha umwenda ndavuga wenda kera caguha zikibaho abantu twajyanaga muri caguha bari bamfiteho ubuhamya nuko ubwo rero nkajya muri terera hejuru kandi ubwo nahageze ndabaza nti aha make nahahe bati ni hariya okay nkajya mwaho ngaho Nera hejuru uraterera hejuru nacyaga nyikunda cyane nubwo mu Rwanda ntago tukiyifite iya myenda nyine ya caguwa baba bashize badanduye hasi tugasaga bari guhamagara ngo 2020 cyangwa 100 aho niho najyaga ngajya mu nkaterera hejuru umva ndi kuruhuka mu mutwe ariko kandi nkakuramo imyenda myinshi cyane myiza kare nayambara abantu bakavuga batari ko Louise rwose wambara neze kusi imyenda uyigurira ariko kwa Yezu Kristo wantwaye ati ngwino nge kukugurira mwana wanjye ndagira ngo mbabwire bavandimwe kwa nyagasani ari mwiza ibi rero nabivugiye tuvuga ngo undi nawe yabuze akazi atari uko abuze imbaraga n'ubwenge ahubwo azirukwe yavutse cyangwa kwasa aha niho rero hampaye kukubwira ni hari igihe tujya turebera umuntu inyuma tukamwitiranya na muntu w'imbere muntu w'imbere Yezu Kristo aherutse kuzaranganiriza arambwira ati niwe wafata umuntu ukamubaga ukagera no ku mitsi n'udutsi ntabwo wamenye icyo ari gutekereza cyangwa icyo yatekerezaga si igitangaza no kuvuga ngo turabizi kwa rumu naracyanahumeka bari kumukorera operasiyo ari guhumeka bari gukora wenda operasiyo y'umutima bakanawindura wenda bakagira ariko nagushobora kubona icyo ari gutekereza nibanga rikomeye kandi nyamara muri we harundi ariko ntushobora kumubona muganga ntashobora kumubonesha amaso sibanga se tamubwira nyagasani ni mbese haleluya turibanga ry'Imana turibanga haleluya nkunda Yezu njyewe nkunda Yezu kwa ndibanga nuko ibanga nkarihisha mu mutima nanyeza nkigendera aya mubwira nyagasani bariya rero baratekereza ko bari kureba Louise ni kandi w'imbere ni bamubona we haleluya bamubona he mbese ko Yezu Kristo aba yampisha yangize mwiza haleluya shimwa Yezu bagenze tugana mu ijuru rero nababwiraga ku bikomere bya Yezu nuko tumufasha gukiza isi hari aho tutazabona aba abantu bafite bya bikomere dutekereza ariko mu byukuri bikomere biriho kandi ibyo bikomere biriho n'ukuri nyagasani Yezu aratubwira ati ibyo bikomere muzabimfashirizamo gukiza isi ndi kugenda rombereka ibikomere namwe mwari mufite mugafasha Yezu gukiza isi mwenda mutari mubizi kuko amaze kubisobanura naje gusanga hari benshi nzi njyewe yaranambwiraga nkavuga nti uyu ndamuzi ati yero uyu ari mu cyiciro cy'abandi banusuye wenyine uwo uravuga uwuzi ati njyewe nzi benshi aba rero nibo batumye isi ikomera aba nibo batuma izuba riva aba nibo batuma imvura igwa aba nibo batuma isi yihanganirwa kuko ubuzima bwabo buba bwabaye isengesho haleluya nizere yuko muvandimwe guhera uyu munsi tuzakomeza tubaganire ntagara aba bonyine guhera uyu munsi niba abanga batumaze kuganaho wiyumvisemo guhera uyu munsi nagusongera kwijujutira Imana kuko maze kumenya yuko burya nawe ubuzima bwawe ari isengesho Imana iguhe umugisha ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina